Yes. Gahunda ni kwa kundi ni tera story. No gutera story n'abajama. No gutera story n'urungano, no gutera story n'abasaza, no gutera story n'abantu bakora imirimo itandukanye nkuko nagiye mbibabwira. Aha, uyu munsi rero turi gutera story n'umu jeune umustari dusanze ahantu mwirigara bamwita Badman. So Badman, fresh. Yaman. Salamu musaza. Sawa kabisa. No. Turi mu kiganiro Tera Story na Manudi. Tera Story na Manudi, sibyo? Ufite story? Story zo ntago zabura. Story watera abantu. Ndazifite nyinshi cyane. Okay, dutera kambire musaza. Story oya ndabanza nkubaze ari akantu nahoze nibazaho kuva kera. Kera nyiri umwana. Najyaga mbona subyo ubu ngo buri iki ubu ngo ndu umugabo urumugabo cyari kiruka aha rubwana haje ubwana sikonja numva bavuga okay noneho najyaga numva bavuga kwa Nyirangarama noneho nyibaza Nyirangarama nkajya kumva ngo sina Gerard noneho baza kuvuga ngo sina Gerard ni umugabo noneho numvishemo kwa Nyira ngira ngo ni umugore se Nyirangarama ni umugore wa sina Gerard cyangwa ubwo nibyo no se bo namakuru wabo bifite nayo ari nzuka yo ako Nyirangarama ngira ngo na gace bakoreramo buriya wasanga ari byo ariko n'ubu nago oya nibyo ubu nago ndanyurwa n'ubwo urahiro kandi byo kubwiye ntago ndanyurwa arandi makuru ahubwo rufite rushaka kugira ngo tuzwire oya nge numvaga ahubwo nkeneye umuntu uzabivuye muzi oya Nyirangarama ariko usubiza wihuse Nyirangarama nagace urabihembye So ni Batman rero turimo turatera story ariko hahazamo n'icyo bita gutera ubuse cyangwa se gutebya nago dushaka ko hari umuntu uzagira umunganyari areba Manudi nanubwo azagira umunganyari mu gihe azaba yakoze subscribe kuri Manudi show so cyambere kirashubije ndi ikindi ndacyakubaza njya numva abapasteri bavuga ngo tuzajya mu ijuru urumva mbese tuzajya mu ijuru hazabaho ugiye kumbaza ijya abapasteri se ariko nawe urumu Kristo nusenga se ndasenga niba udasenga se ntabwo ujya wumva iby'abantu basenga nabyumva gute kugeza ubu ngubu ariko uzi ko habaho ijuru no kuzima nabimenya neza ntabwo ubizi ku myaka yawe okay wose urabizi njye ndabyumva Nasa kuje bari kuvuga niyo mpamvu nange na mfite ikibazo. Arubara guhaya makuru se. Amakuru se naba pasteri bayaduhereza ngo hazaba hari ijuru hari ni no kuzima. Ngo hazabaho ni isinshi. Ariko tuye kuri kabo. Ariko MTN yazanye isinshi kera kuko nigeze kumva bavuga ngo murakaze neza mu isinshi. Ahubwo negereza ko Imana iri buvuge biranyobera. Ubwo ndukubaye ngo iyo ubwise ishya ntabwo yaje nyine hari udutabona agiye nsoma twabahamya ngo hazaba isi nshya MTN rero yayizanye mbere warayibonye se siko nanjye ariko numvishe ngo murakaza neza mu isi nshya uri kumbwira ibyo wumvise ikibazo nari mfite wenda niba n'abantu bazadusubiza kujya mu ijuru hazabaho amaviza hari indege zizaza zitwara abantu zikabajyana mu ijuru cyangwa tuzajya mu ijuru gute none se Batman yumvise ijuru bawumva arahagana he wowe iyo numvise ko cyumva ko bizakenera viza iyo numvise ijuru mba arahagana he iyo numvise ijuru mba numva byose ari mu isi iyo uri mu buzima bwiza buriya njye mbibare nk'aho uri mu ijuru none se iyo kibazo urumva kitabaye zero ntabwo kibaye zero kuko kugeza n'ubu ngubu ntabwo nta muntu uraza uvuge ngo ntabwo tuzajya mu ijuru ubuzima bwiza urumva uzakenera niko njye mbyumva ariko njye nkomeje kumva bavuga ko hazabaho kujya mu ijuru mese badma uko ubyumva bari ko uguma baba ari byugumana ibyo abandi bakubwira ukabyihora niba utabyemera buriya baravuga ngo umutwe umwe wigira inama yo gusara nshobora kuba narigiriye inama yo gusara n'abizi ahubwo ushobora bitewe n'ibibazo uri kubaza ushobora kuba utari muzima oya kuba muzima ndi muzima ahubwo nshaka kumenya iyo ushaka kumenya nyine urabaza cyane urashaka kumenya bagusubize bakubwire ndashaka kumenya rwose ngo babwire barabigutubwira muri comment nibyo nababwiraga kujya mu ijuru tuzagenda n'indege cyangwa n'ayo magare bavuga se nk'abantu bavuga amagare niko bibiliya niko muri bibiliya ngo bavuga none se bibiliya bigeze umva bavugamo indege cyangwa viza bitewe na iterambere riri reka abantu banditse bibiliya hari hataraza iterambere ry'indege
bashobora kuba baranditse amagari y'amafrash kuko ari byo byari bihari. Dutegereze ya tuzagendera. Dutegereze wenda wasanga byarahindutse indege. Hanyuma Badman, aha ngusanze ni ku muhanda uri kumva n'imodoka zirimo ziracaho. Ariko se Badman, aha ku muhanda mpamvu utera story, ujya mutera story n'abajapa. Story turazitera cyane. Cyane nka stories zo mu bwana, stories oya mu bwana buyiretse banza umbwira ko abaye bajama nyine yo kwirigara baguteye ka gukora. Aga story abajama bane bana kurambwira izawe ko nawe ndabizi ko uzifite zino gutere kuganira ariko banza umbwira ko story yanyishe niyo ngo niyo umujama yagiye gutira nyine ghetto umutipe runaka nyine. Kumbe uwo mujama yari afite icyana ashaka kwinjiza muri ghetto. Noneho umuniga aramubwira ati oke ntari binge ndi bugutize ghetto nta byadanje. Umutipe sibwo bamutije ghetto se aragiye. Noneho ageze umukobwa yanga ko hari ibintu bari bukore nyine. Noneho umuniga abafashe umwanzuro aravuze se kugira ngo uyu mukobwa mukureho amanota ndabigenza ni kuko nanjye asohotse nacuranze igitari ntago naba ndi umucuranze indirimbo idasohotse ntago naba ndi umucuranze. Noneho umutipe yigira inama yo gufata afata urufunguzo arakinga noneho nawe bari kumwe hari ijerekani yuzuye amazi atamo urufunguzo. Noneho arangije abwira umukobwa ati urashaka gutaha yego urakuramo urufunguzo utamennye amazi kandi utanayasutse. Nibwo nyine urahita ubona urahita usohoka mu ijerekani se izingizi zifite akanwa gatoya gusa yumva ngo mwumvaga biri bugende gute amazi atamenetse nyine yari amayeri yashakaga kugira ngo acurange. Umukobwa arabitekereza noneho umutipe akajya afata icyuma kwa kundi ufata icyuma nk'umuntu ugiye guhata ugikubita mu ntoki ugihindukiza amwereka ko ari butere icyuma. Umukobwa aravuga ngo uyu munsi ryaremye abagome. Umukobwa baremeye ngo uyu munsi ryaremye abagome yego abaremeye umukobwa umutipe aracuranga. None ari n'indi story ijyanye umutipe yari igikora ari inzobe. Umutipe yari inzobe kandi jesuri abantu niba ari kubibona ko ndigika oya ntabwo ari njye ukuntu uvuze iyo nkuru ntabwo ari inkuru wabwiwe ahubwo ari inkuru yakubayeho oya iyo nkuru ntabwo yambaye kandi nateruye ngirani uti hari umutipe ngo ukuntu byageze ariko ariko uwo mutipe atari njyewe byatarangiye tumenye ko bari twagiye. Indi rero niyo ku ishuri hari umujama nyine mbese iyo nuza iyo story ni yanjye noneho iyo story ni yanjye iri irangiye si iyanjye ariko iyi ni iyanjye irangiye si iyawe ntabwo ari iyanjye. Hari igihe umukobwa aza muri comment akavuga ati ninjye byabayeho yabeshya noneho twigaga sogonderi nko mu wa kane hagati y'umu wa kane n'umu wa gatanu sindi kwibuka umwaka neza. Noneho nza gutereta umukobwa naramukundaga byadanje ndagenda ndindira abanyeshuri batashye kuko yari externe twigaga duta ndindira abanyeshuri batashye ndamubwira ati basize ndashaka kuza kuganira nawe. Sister nawe ntiyanengwa harambwira ko ntaribe angije ndagenda ndamubwira rero sister kubibona njye naragukunze uri kumwe ndetse n'ikimenyimenyi isinye rye umusisita ukabivuga uvuye nko kuri toilette icyo gihe noneho umusista arambwiye ati ntabwo byavamo wigeze umwandikira se oya ntabwo namwandikiye nabimubwiye gutyo live arambwiye ntabwo byavamo namubwiye kubera iki se ngo ntabwo mfite gahunda yo gukundana muri iki gihe namubwiye ikibazo se nta gahunda ufite yo gukundana cyangwa ikibazo ni njye ngo wimbaze ubusamani ahita yimyoza nk'iminota itatu aragenda kuva icyo gihe
ako kanya kigiye agitera urutambwe rwa mbere mu nda byase bitangira kuvuga ukundi kuntu wehoze noneho gutse bro nice ndwara icyo bitaga kanzu none se aga kanzu akatewe niki niba niba ari ndobo noneho nibyarangirira umundwaye aga ndwaye aga kanzu nakamaranye icyumweru guki ano ndagenda mbitekereza umuniga w'inshuti yanjye namubwira uburyo byagenze byose arambwiye wowe reka nzemwereke kope tuzakinira musisi ara ndamubwira ko naribe arambwiye reka ngiye ngende muterete ebana ndebe ko byavamo mutipe aramuterete birakunda aramwemerera uriko noneho banapanga no kuzagahuza muri geto n'umukobwa umukobwa arabyemera noneho umuho atarite gahunda yo gukundana none ubwo ikibazo yari nge ikibazo yari none umusista aragenda muri geto bakora ibyo bakora noneho kwakunda ibiba byarangiye umusista ryamye umutipe abarampamagaye arambira ngo umusa nguri hehese ndi hafi nyine mbandaje arakinguye arambira ngo kuramo imyenda nyikuramo atiryama ku buriri njyama kubiri nambaye box no mu type aryama hirya noneho mu sister ajyamo hagati no njyama nitangiri nateze iki kiganza gutya kukuboko ndi kumureba mu maso no mu type ariko ariko bikora ariko na ari kumureba mu maso hanyuma se mwari mugamije noneho mu sister ahagurutse yegutse nyine kwa kundi umuntu aba yicuye ababonye abarebye hirya babonye uwo muniga bari bari kumwe arebye nanone hino abarambonye waje se umukobwa asinziriye naje asinziriye noneho umusista abaravuze ati ndabarega noneho turamubaza uraturega se twakoze iki ngo ni gute ngo njya mu basore babiri noneho aramubwira nacya nge nacyo nakoze bisorugiye kumara iki kwari ukugira ngo mwereke ko ibintu byose bishoboka ari story ari uko nabantu bajya bavuga ngo ngingurube ingurube nyine nge bitewe nuko abantu benshi barayikunda bara kubera n'urukundo bayikunda bayisa ingurube bayisa kabenzi yego nawe menye ugerageza kuyirya se urafite se oya ndiko kubaza nawe nugerageza uyo cyo gihe ubigerageza waguze ugiye kungurira urumva noneho abantu bayita akabenzi kubera iki kubera kuyikunda ariko njyewe yiswa akabenzi kubera ko bayikunda nza gusanga yiri mu kiraro nibwo yitwa ingurube ariko iyo yasohotse mu kiraro ntabwo iba ikitwa ingurube iba yitwa akabenzi buryo mbese kuko igiye kwa mugana ibintu bibiri uragenda ukabwira mucoma umereza ibiro bibiri by'akabenzi mwatse se bibiri by'ingurube uwo muntu wari wamwumva kuva aho unganeye gutyo ari kuvuga ngo mpimira ibiro bibiri by'ingurube ntabwo njya mukaba nicyo kibazo ntabwo njya ahantu bazikora nicyo kibazo njye ku myaka yanjye ntabwo ndamwumva umuntu uvuga gutyo ngo mpimira ibiro bibiri cyangwa akanusu k'ingurube hanyuma ubwo shiriraho akanusu cyangwa ikiro cy'akabenzi kubera iki urukundo abantu bayikunda yego nuko bakwere yitetse iyo itetse barakabenzi yabiri mu kiraro kabiri ingurube iri mu kiraro bari ingurube yasoka niyo yasoka mu kiraro igiye kwa mucoma iba yabaye akabenzi ubwo ushaka jatse gwe urabenze anyu turakomeje noneho iyo yari ya mbere ariko nago nzuko nasetse ah kibazo se nagusetsa nawe kandi se kandi kaje aho yamusetse wende nshobora kuba nagusekeje ariko abandi bazaseka okay indi naga ari story ahubwo ni ibintu nyine nkunda kwibaza ariko bibaho nanjye bakaenda kubaza utuntu nka tubiri yego njya nibaza ku mutipe bita noza ramazani kina muri papa savu ramazani yego Ramazani twumvisha bavuga ngo ni rukuba nkoko ariko rukuba nkoko tuzi kera yarananutse kandi icyo gihe ibaze ko twari tukiri abapeti twiga nka
na primeri kandi twamubonaga nk'umuntu iyo twamurebaga twavuga twabonaga ko nyine ari umugabo sinzi niba yari umusore niba icyo gihe yari umugabo nago mbizi noneho aza guhindura izina yitwa Ramazani aba aratujijishije gusa kwikora kuba nkoko rya izina ry'umukino ese ntago kuba nkoko none Ramazani ni izina ryiwe bwite riri personnel izina rye okay noneho nza gukuramo isomo yuko umuntu abaye umustari atajya asaza harabandi suzi babaye abastari batashaje urugero nka Papa Savo Papa Savo imeze Papa Savo nigeze kumva story y'umu type ari kuvuga ngo amuzi ari umwarimu amwigisha kugeza ubu ngubu hano hanze bose bafite izina rinini aha noneho Ramazani nibyo naye ndi kuvuga ati abastari ni basaza niyo warugeze wese nawe ntashaje Papa Savo nawe nasaza suragira ngo asazijwe ni nge ahubwo wambwiye ibanga riba ririmo ibanga ryishyize none Ramazani icyo gihe ko twamurebaga turi abana tukabona arashaje ariko nk'ubu ngubu tukaba twakicara tugasangira n'aka mbese ubona ibanga riri hehe menye ibanga ari ukuba umustari nshaka nawe kunaba umustari kugira ngo tuzasaza nanjye ngiye gushaka ukuntu umustari kugira nanjye nazasaza nuko nguko hanyuma se Badman reka mwibarize sibyo ndagira ngo utubwire story sibyo uri umusore sibyo binahangamo inokayitse muratereta sibyo utuntu tugezweho amagambo yagezweho mukoresha muri gutereta n'ayahe ariko biterwa no muntu uwo ari we buri wese aba afite umuvuno we mvuze wowe amagambo nkoresha ndi gutereta umukobwa dukundana se cyangwa umukobwa ndi gushaka gutereta ntabwo nsobanukiwe uwuvuze bose uvuze uyu umaze guterwa indobo zingahe ko ari nyinshira ubwo ni ukuvuga ngo buri ndobo agenda tubaze buri ndobo wagenda guterwa ugenda mu nda byivanga kwa kundi ukamara icyumweru n'inyama izo ndobo zose ko niyo mpamvu wowe ubwo warashaje amazi yagushizemo undi amazi yanshizemo kubera indobo rwose hanyuma ubwo njye nari nkubajije ngo nigiye gutereta umukobwa nyine amagambo yo gukoresha arenze amagambo abasore muri gukoresha nayo yatuma abakobwa baza ni bya bindi by'abasore nyine byo kubeshya ngo usa neza ngo usa nk'akazuba ko mu museso kandi ubwo umugenga ari n'igikara ukaza ukamwumvisha uburyo ebana ngo afite amaso nk'ay'inyana kandi amaso yaratukwesha ameze nk'igishwi cyari y'urusenda noneho wagira ngo ukoze mu kiganza cye kamubwira ngo ufite mu ntoki horoshye kumbi umusista wagira ngo ni umuhinzi ari jya gusuhuza nyine ukagira ngo aragukandagiye nka kwa kundi uba uri kugenda ukumva umuntu aragukandagiye noneho hari jya gusuhuza ukagira ngo aragukandagiye uri kubakatira mujya mubabwiza ukuri ebana niho uhita utangira kureba inenge hari umukobwa ageze ukatira umukobwa ntabwo babura wamubwiye ngawubwira ibyo wamubwiye amagambo wakoresheje utazibagirwa amagambo nakoresheje gusa nk'ukatira wenda dufate iriya kamera n'umukobwa mukatire ntabwo nigeze mukatira ndi kumureba yego naramwandikiye oke soma ibaruwa noneho wamwandikiye naramubwiye ngo sister irebe nanjye undebe umwanya nagutayeho ubwanjye nanjye ndawicuza n'undi munsi wanereye igihe nzi ngo ndi kumwe n'umuntu kumbe nawe ndi kumwe n'impyisi mahumbu n'undi munsi twakoresheje gusa se ikindi yahise ansubiza arambwiye ati ngo ntabwo nawe nzi ko uri umuntu w'imbwa amubwira naribi pe unyisimbwa ariko ngiye na papa duhurira muri saro twese bari kutwogosha aho ntacyo ndi buvuge hanyuma rero tugeze ku musozo hari ikintu wabwira abakunze amano dushobora cyangwa se hari indi burage wakubita tugasoza indi burage burage ni ibintu bya ntuza bya ntabwo ari burage ntuza niko bwa buzima bw'abapeti tuba twaraciyemo kera bwa konori hari igihe njya mbutekerezaho nyine nkumva bwari ubuzima burenze
kera nyine twajyaga dutekera ngo mutuntu bitudukoroboye udukoroboye eh twasarisa ibyo nibyo bakene ibyo bakene nkaso twabakiretswe bwe twabaga turi gukora amamodoka na za mudasobwa nibyo ni ya muntu tarabikoze imodoka se ariko wakoraga mudasobwa mu mabumba mu mabumba wose wacu twari gukora yombi mana iyo mikino iyo mikino y'abana mu bakene oya turabizi ubu nawe wajyaga kwerekana nka bya bindi kera muri primaire baravugaga ngo ni imirimo ngo y'amaboko Nasa mukajya ngo kwerekana mukajya gushaka ibumba mukari from mwinuza nka televiziyo cyangwa radio twakoreshaga ibumba artificiel kuko urumva aho twigaga batuzaniraga nyine iryo artificiel ritatwanduza tukajya tuvangavanga kuko urumva nyine mu bantu abantu babakire nyine ngo nango ngo twakinye ngo ngo mwapfata ngo nago mwakinye konori konori man nabaga twabaga turi muri za mudasobwa none ikintu nge cyanangazaga n'ukuntu birabiryo byaduhazaga kandi turi nk'abana 10 ukabiryo ukumvura haza eh cyo cyagutangazaga se nicyo kinangaza ubu ngubu kuko icyo giye nago nabitekerezagaho nibuka ko icyo giye twabiryaga tukahaga twajyana no mu rugo ni turi Mwadze mudukora boye. Nize ubwo ikibazo cyane mwari mukira abana nyine indazari taraguka. Oya sha. Ubu se naba na mwana uzi wa kipe veri kiro cy'umuce. Umwana nawe. Na uzi? Onaga bari umwana. Ah abari iki se? Ngo se yabari umwana w'umuntu. So. Twari muri terrestrial hamwe na Manudi ni kuri Manudi show. Ah babwira ngo mukore subscribe, share na comment hanyuma mutubwire ngo show yagenze ite. Ese Badman arabizi nago bi Ese Badman tuzamugarura ni tuzamugarura. Hanyu ciao turi kumwe.